ndashaka guhinga ibigori nkeza nibura toni isaga 6 kuri hektare. Mfite intego yo kujya mpinga imboga n'imbuto ku buryo mpaze isoko nkaninjiza amafaranga menshi. Ngiye ngomba koro ariko mfite imbogamizi zo kubona ubwatsi n'ibiryo by'amatungo. Ariko bakwiye no kujya badusobanura uko amafumbire akoreshwa n'uburyo bwo kurwanya ibyonyi n'indwara. Kurikira ikiganiro ku ngara muhinzi mworozi kuri Radio Izuba usobanukirwe bungu kubumenyi mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Nabagagaje aho ngeze navuye kuri ari mwengeze kuri hektare 6. Nategeza kwagura n'ubundi buso. Watermelon igihingwa cyiza. Ibigori, ibitoki, umuceri kugira n'umusaruro ukomoka ku bworozi. Ndetse kirushijeho kuko twegere n'igishanga uburunyogwe turejeje. Inanasi nishaka ikintu kibangikana nayo. Ibi byose nta handi biganisha. Biganisha mu kurandura burundu inzara nkuko biri muri sustainable development goals. Wicikwa n'ikiganiro ku ngara muhinzi mworozi kuko kizakubera isoko y'iterambere uve ku gukora ubuhinzi n'ubworozi buciriritse. Ubikore kinyamwuga. Reka tugaruke mu mwanya w'ikiganiro ku ngara muhinzi mworozi muri kiganiro ku badukurikiye ku Izuba TV mushobora kuza kugenda mubona amashusho atandukanye cyane cyane mu murima ku bishyimbo aho bahinga uko bakora ubuhinzi bw'ibishyimbo. Ubu buhinzi bw'ibishyimbo ariko ibi bishyimbo bitanga umusaruro bikaba binafite n'umumaro munini cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda cyane cyane bijyanye no kongera amaraso. Nababwiye ko turi kumwe n'umuhinzi intangarugero n'umwe mu bahinzi bahereye hasi ariko akaba ageze ku rwego rwiza. Ikiganiro ni ku ngara muhinzi mworozi wakwiga nawe ugatera imbere. Icyo wigiye kuri mugenzi wawe ku buhinzi nk'ubu nawe ugakora ubuhinzi ushobora kuguhereza ifaranga mu gihe cyose season yose uhinzemo ukaba wahinga neza ugahinga kandi uteganya ko ugomba gukuramo amafaranga ukanihaza mu biribwa. Turi kumwe n'umuhinzi uratwemerera ugaruke ku mazina yawe bwite nyirubwite ndetse tunagaruke naho mutuye tugende tuganira. Okay. Murakoze. Amazina y'idini y'ababyeyi nitwa Nzeyimana Alex. Naho amazina y'intore ku murimo nkaba nitwa Rukigitafaranga rwa nkunda umurimo. Ntuye rero murenge wa Karembo akagari ko na Kanyamirambo. Mudugudu ni gashakashake ya mbere. Isiboyo ni y'ubutwari. Tudaciye ku ruhande ubundi kugira ngo ugere kuri uru rwego rw'ubuhinzi. Ubundi iyo umuntu ari umuhinzi akenshi abahinzi ni bamwe mu bantu akenshi usanga badahabwa agaciro cyane birenze kuko umucuruzi ashobora kuza akakurangurira ibishyimbo akajya agacuruza kandi agatera imbere agakira wawundi agakomeza agahinga. Ariko ndashaka kuki wemeye guca hasi ukavuga ngo reka ninjire no mu buhinzi byimbitse mbe umuhinzi ntangarugero? Murakoze. Buriya ngira ngo abantu hari ikintu bajya bapfusha ubusa kandi gifite akamaro. Buriya njya nkunda kunenga cyangwa nkanigura abantu bajya kuri ya gahunda za leta. Gahunda za leta zikubiyemo ibintu byinshi, zikubiyemo amabwiriza mu manama, ku maradiyo, bitangaza amakuru. Buriya leta yitubwiye ngo mukore iki? Ariko by'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika akavuga ati twigire. Twigire buriya ni ijambo rinini, ni ijambo rikubiyemo ibintu byinshi. Naho rero nabihereye mvuga ngo ese igihugu ko ari cyiza ko gitemba amata n'ubuki? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri iryo jambo arivuga. Azana gahunda ya twigire. Nahise mniyumvamo nahise numva nange ninigire ngire urwego mvaho ngire n'urundi njaho ngire intambwe ntera nubwo buryo rero nabyakiriye kandi mpita njye no kubishyira mu bikorwa binkura ku rwego rumwe binshyira no kurundi. Rukirije tafaranga ngira ngo tugaruke gato cyane ni izina ry'akazi ukora mu buzima bwawe bwa buri munsi ry'ubutore. Reka tugaruke ku buhinzi. Ubundi iyo umuntu yemeye akinjira mu buhinzi ubundi kugira ngo umuntu azahinga igishyimbo wavuye kuguhinga bivanze uza guhinga indobanure ukaba naneho ugeze ku rwego rwiza cyane rwo kuba wakigisha abandi mu kuba kubashakira imbuto zizo bahinga. Ubundi mbere wahinga gute waje kwinjira muri ibi bintu? Okay. Mbere nari umuhinzi ariko ndi umuhinzi usanzwe nk'abandi ndi kungujumba ndi wabona ufata ibishyimbo, amasaka, amashaza, ibinyobwa, ibihwagari byose nkavangavanga. Ariko uko 2011 ntekereza ko ari bwo nafashe icyemezo. Nafashe icyemezo maze kumva amabwiriza y'igihugu, maze kumva inama hirya no hino mu mirenge, mu tugari, aho badushishikarizaga gahunda zo guhinga, guhinga ibigori, guhinga ibishyimbo. Ubwo nafashe icyemezo ndavuga ngo ariko ibi bintu reka mbijemo wese kuko ndumva iby'igihugu kivuga ntabwo ari ibinyoma. Bigiye kuba karusho nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze ati umuntu wese agomba kwigira. Umugabo arigira yakibura akabapfa. Nta munyarwanda rero gupfa, ahubwo turi abanyarwanda bo kwigira. Naho nuriye numva ngo ko ndi umunyarwanda wo kudapfa, nkaba ndi umunyarwanda wo kwigira. Niba nsinzira nkarya nkaryama mfite umutekano, reka nje muri ibyaza umusaruro y'amahirwe mbonye uyu munsi. Kandi amahirwe azarimwe ntaza kabiri.
nubwo buryo nafashe icyemezo navuga ngo rekanye mu mbuto z'indobanura mpura na rabu rabu bwo baratwegereye bagenda hirya no hino mfata icyemezo cyo kujya muri izi mbuto ariko izi mbuto kuzijyamo cyane nuko namaze kumva makuru yazo yuko uburiye cyane cyane ibishyimbo nibyo ndi kuvugaho ibishyimbo byongera amaraso nta muntu ushobora kugwingira nta muntu ushobora kurwaza bwake kuko iyo ari umushogoro intungamubiri mu gishogoro ziba zirimo iyo ari ibyo bishyimbo ni tayari wanywamamo iminwa ni tayari ibyo rero ndavuga ngo hari ubufasha tujya dutanga twarwaje rwacya ahantu bakaza bati ariko nkawe rukirigita ko yishoboye inka yawe wagiye igikombe cy'amata tugakamira uriya mwana ko tubona byabaye nabi benshi narabakamiye n'abasore n'inkumi ariko nageze nshaka igisubizo kirambye ndavuga ngo wajya muri izi mbuto zikamanuka zikagera ni kuri wa muturage wo hasi no guha mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe akazi bayazitera mu rutoki rwe bizikamera ari ibishyimbo akarya igishogoro akazarya no kuri bya bishyimbo bityo ngafasha leta guca ikibazo cy'igwingira mu gihugu cy'u Rwanda nta munyarwanda nifuza kazongera kugwingira ibi bishyimbo by'indobanure ku bantu babizi neza cyane guhinga igishyimbo cy'indobanure hari abantu bahinga ibishyimbo gasanga biravanze harimo twatugufi harimo bya mushingiriro harimo ibinabonye byongera amaraso ukabona biravanze ni imvangavange reka tugareko ku buhinzi nkawe nk'umuhinzi ntangarugero ubu tuvugana urwego mugezeho ni rumeze rute murahinga mute umuhinzi yakwitwara ate kugira ngo nawe akore ubu buhinzi abuhinge ku butaka afite abyaza umusaruro ariko mbere ko bya kuri uyu muhinzi duhere kuri wowe nyirubwite ubu ni kugira ngo uvuge ngo ndahinga izi mbuto zize kumpa umusaruro umuhinzi ya amenye neza uburyo winjiramo sezirageze season ubundi muri season uhinga muri zihe season uhinga ute kugira ngo uzamuke okay murakoze giye uburyo mpinga mpinga sezo eshatu mu mwaka sezo yo mu kwezi kwa cyenda bita sezo A ibanziriza igihembwe na sezo B ihera mu kwezi kwa kabiri kuzamura na sezo C ni ahantu haba hari amazi ngira ngo babonye ko ufite amamoteri hariya ngerageza uburyo bwo kuhira nkuhira ngasarura ariko nko ku muhinzi ugitangira amakuru meza namuha ni ukubanza kumva gahunda za leta cyane cyane zo guhuza ubutaka tugahinga igihingwa kimwe niba ari ibishyimbo bikaba ibishyimbo ubwo ni uguhuza ubutaka tugahuza ubutaka turi abantu benshi bashoboka ahantu mu mudugudu dutuye none mugashaka ya mbuto y'indobanure aho ishobora kuva ubu mu mashopu y'abagorodira hirya no hino mu gihugu izi mbuto z'ibishyimbo zirahaboneka ku bufatanye na tubura ku bufatanye natwe abatubuzi ku bufatanye na minagri ni ukuvuga inzego zose zahagurukiye iki gihingwa umuturage wese ubishaka yagana amashopu aho bacuruza inyongeramusaruro by'umwihariko wenda navuga nk'abanyakarembo bafite amahirwe muri shopu yanjye ziba zirimo inyongeramusaruro ziba zirimo n'izo mbuto z'ibishyimbo zizaba zihari guhera mu kwa cyenda umurenge wa Kibungo nawe ngiye kuwukoreramo mfitemo n'umukozi watubura tuzakomeza gukorana nzajya mpakorera birambye n'amaduka ahoraho mbakopa amafumbire bagenda bahinga bishyura gahoro gahoro icy'ingenzi ni ukwishyura ntabwo ari ifumbire z'ubuntu ni ifumbire ku bufatanye na tubura tuba dukopa umuturage imbuto n'ifumbire yishyura amafaranga fatizo y'ibanze makeya atarenga 4,500 bo namara kwishyura ayo mafaranga buri kwezi ajye agenda yishyura gake umuhinzi urumva turi mu nyungu z'umuhinzi turi mu nyungu z'umuturage umunsi noneho ajye yishyura gahoro bitamugoye none igihe nicyagera azasarure nta ndi deni afite yamaze kwishyura kuko azajya yishyura buri kwezi yishyura gahoro yagushije igitoki yahingiye kwa runaka birumvikana ashobora no kugenda akavuga ati munsi ndahinga hariya kubera ko adafite amafaranga agakora dukeje akishyura imbuto yahawe n'ifumbire yahawe bityo agahinga agakungahara ariko by'umwihariko guhuza ubutaka guhinga igihingwa kimwe ngira ngo mwabibonye neza mwabonye ibigori by'inyamibwa nejeje muri sezobe wabibona hakeye kandi ntabwo ntibihingwa baravuga ngo ntibyera ngo sezobe ngo ariko nzeza amatoni menshi atari munsi ya 70 turaza kugenda tubigarukaho ku bigori turaza kugaruka cyane cyane kuri iki gishyimbo tugaruke no kuri iki kigori turi bugarukeho ku buryo bumwe kugira ngo bize kugenderana abantu baze kudukurikira yaba ku Izuba TV yaba ari kuri Radio Izuba ariko reka tugaruke gato cyane iki kintu cyitwa igishyimbo ibi bishyimbo kuki wahisemo guhinga ubu bwoko bumwe ndashaka kunatubwiza ukuri ubuhinga ute nuba ngo season wemerewe ujya ubara wowe ukavuga uti season nzahigamo ibishyimbo iyi season nzahingamo ibigori ugende tubwira kuko n'ibigori nabonye byeze muri season itariyo tugende tuganira utubwire uburyo umuntu ashaka kubikora iki gishyimbo umuhinzi uri kudukurikira yagihinga ate yahera hehe uhera hasi kugera hejuru kugera igishyimbo ukigejeje munsi tukigeze hano okay urakoze Krizo icyo nakubwira nuko
ubu mfite amakoperative turi gukorana, mfite n'abandi bahinzi turi gukorana banini. Ni ukuvuga ndabahereza imbuto bakagenda akayihinga nkabaha n'isoko, mu baramfasha gutubura za mbuto kugira ngo igihugu cyose kibone izi mbuto, icyo ubwanjye ntibishoboka. Niyo mpamvu nshaka amakoperative abahinzi banini nkabaha imbuto ya soya cyangwa y'ibishyimbo bikungahaye ku butare cyangwa y'ibigori, biriya bigori twita ibigori cyangwa ibigabo. Nagwa n'urugero nk'ubu koperative y'ikazo mfite imbuto nayihaye aho ndi gutegura imbuto ikazo hariya, mfitanye kontra nabo ikintu nzabishyura 200,000. Ntabwo bapfa kubyumva, ntabwo ari ibigori bisanzwe, ni za mbuto zibyara izindi mbuto abahinzi muri rusange bazahinga. Arizo zitanga wa musaruro wa bya bigori wabonye hariya, buriya uriya murima w'ibigori ni nka demo kugira ngo tubereke ngo imbuto zo mu Rwanda nazo zirera, ni kuriya zitware mu murima na sezobe birera. Hagataho rero tukiri ku gihingwa cy'ibishyimbo, ibishyimbo umuntu uwo ari we wese cyane cyane amakoperative ariko n'abantu bishyize hamwe muri site runaka ushobora kubaha imbuto nkanabasanga n'abagoronome dufite abagoronome kuri tere, tukagenda tukabyigisha uko batera hagati y'umurongo n'undi, kuva ku gishyimbo ujya ku kindi. Ibyo ngibyo kuva ku gishyimbo ujya ku kindi hajya santimetero zingahe? 10. Hagati y'umurongo n'undi hajya santimetero zingahe? 40. Amafumbire akoreshwa ati habanzamo imborera ngira ngo mayonge ko ndi gukora amakomposte n'ibirundo hirya no hino mu murima. Imborera ibanza hasi ku murongo, ishyize ku murongo ugakurikiza imvaruganda, hejuru ugashyiraho ya mbuto yawe. Ariko nayo kuyishyiramo ni bwa buryo bw'ikoranabuhanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora atubwira, ibintu by'ikoranabuhanga mu buhinzi nimwo biri cyane kandi biratanga amafaranga bigatanga umusaruro, abantu bose babikoze barukira igitafaranga. Ndakurahiye rwose ibyo ni ukuri. Ubwo rero ndifuza gukorana n'abahinzi hirya no hino, abari tayari bampamagara amakoperative, ndakorera za Rwamagana, ndakorera Nyagatare, aho hose mpafite abantu, mpafite amakoperative, uwashaka yahasura akabibona. Ubuse kino gishyimbo kugira ngo kibe kigeze kuri uru rwego ugigeje hano mu murima, kivuye mu murima kiraje kigeze hano mu rugo, nabonye n'amamashini abisya nako abihura mbere yuko tuza ku mamashini abihura. Ubundi iki gishyimbo ucyuhi nuba ngo hari ahantu urabonye muhinga, igishyimbo gishyiraho ifumbire kangahe? Igishyimbo shyiraho ifumbire zo kubanza gutera, ariko nyuma yo gutera no kuzamuka kimaze kuzamuka uragikurikirana ukamenya ko kirarwara. Urumva buriya abahinzi hirya no hino babyumva bareba mu mirima yabo, hari ahantu ugera igishyimbo ugasanga cyarameze cyaragwingiye cyarajeho utuntu tw'umukara tw'udukoko, turiya ni virusi mbi kandi virusi irwanya ikarangira. Ariko iyo wahinze wenyine n'undi agahinga wenyine iyo virusi irororoka, kuko ushaka gutera umuti mugenzi we ku ruhande atatera umuti ugasanga ya virusi n'undi ntago yavuye kubera ko ifite indiri aho iri kororokera hari. Ibyo rero niyo mpamvu hagomba kuba ubufatanye, hakabaho kwegerana tugakora nk'ikipe, tugakora nk'ikipe mu buhinzi muri sekiteri y'ubuhinzi, abantu tugakora nk'ikipe, umuntu here kuba nyamwigendaho, tujye mu matsinda, tujye mu makoperative se aho bishoboka, ubundi niyo twahuje imbaraga nk'uko no guhuza umusaruro biroroha, bityo n'amasoko akaba yakoroha mu kugira ngo azaboneke. N'umuhinzi ntangarugero turi kumwe mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi, ni ku Izuba TV ndetse na Radio Izuba. Ndi Jean Chrysostome Habana bakize, wadukurikira no kuri Waishat akadomo Izuba Radio TV akadomo com, ugakurikirana mu buryo bwagutse biryoshye kandi bimeze neza cyane, ukiga nawe ugatera imbere. Aravuga ku bijyanye n'igishyimbo, nageze mu murima ubundi iki gishyimbo kuri wowe wambwiye ngo nicyo wahisemo ni indobanure, ni nacyo yewe murimo mutubura kugira ngo abahinzi nabo kibageraho hasi mu cyaro, umbwiye ko kinafite umumaro, gitanga amaraso, kuki ari cyo cyonyine muhinga? Ayo mpamvu ntabwo ari variyete imwe, ni na variyete nyinshi dufite ibishingirirwa, tukagira ibyerera hasi bigufi, ni amavariyete agera nko muri atandatu, amoko atandatu yakorewe ubushakashatsi Minagri Lab, abashakashatsi ndetse b'isi yose n'abanyamahanga bajya baza hano mu Rwanda baza kubyitegereza. Akenshi ndibuka hari abantu bavuye Nairobi baza kumbaza ngo nirihe banga nakoresheje kugira ngo mbone umusaruro uhagije kandi w'ibyo bishyimbo babona bikenewe ku isi. Ntabwo nta rindi banga, ibanga rya mbere ni igihugu gituje, igihugu kiguha gutekereza, igihugu gifite abajyanama bagusanga bakakugira inama, ubundi mukajya inama kandi ngo abagiye inama Imana irabasanga. Irindi banga riri muri ubuhinzi bwa kijyambere bwo guhinga indobanure ku isoko, ku isoko hano mu gihugu cy'u Rwanda isoko riri mpanze amaso, abakongomani bampanze amaso, abanyakenya bampanze amaso, ni ukuvuga bumfite abantu benshi bampamagara, abanyamerika bashaka kuri ibi bishyimbo, ariko ibyo ngibyo tubiganiraho hamwe n'igihugu tukareba se tumaze kwihaza kugira ngo duhereze bariya. Ariko turamutse dukoze nk'ikipe nk'amatsinda abahinzi hirya no hino tugahinga byinshi, twabona isoko ryiza kandi twihaza no mu biribwa, nigwingira mu gihugu tukarisezera bya burundu. Kuri wowe cyane muri rusange ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe utabyaza umusaruro,
ibi bishyimbo byeze mu murugo birumye bitangiye guhurwa mashini yinjiyemo ubyaza utu musaruro amahirwe kubisigazwa byabyo byose murakoze cyane Jacques Rose Tome ne ntaga ari ibanga ubu ngubu umunyarwanda wese unyumva yumve ko ubutaka bwacu bwamaze kubutayo bwabaye nko muri Sahara nta muntu wakira atavuga ngo ufite ubutaka bufite umwimerere ntawe ubutaka bwaragundutse niko mu kinyarwanda bavuga ariko bukenewe hari ibindi bintu bigomba tugomba gushyiramo kugira ngo bwongere buduhe umusaruro ntari indi banga rero ni ukumenya kubyaza umusaruro ubutaka kabona ikibuvuyeho ariko ukamenya no gushaka ikisubizamo ndashaka kuvuga ifumbire z'imborera abahinzi aborozi ndatekereza ko abatoreye muri iki gihugu cy'u Rwanda chatse ndanavuga ngo ntabo koko nyakwa president wa Republika ntacyo atakoze nabo bakeje neje ubundi ntekereza ko zabaza bageze ibisigazwa by'imyaka ndashaka kuvuga ibitiritiri by'ibigori nkavuga ibishogoshogo by'ibishyimbo nkavuga biriya byakatsi biriya tuvuga ngo ni ibigorigori biriyure bifata ukabitunganya ukabushyira mu mashini ngo bazibonye zikabisya zamara kubisyogohereza amatungo itungo rikarya rikaguha umukamo rigatamase naya myanda yasigaye ukajya gukora amakomposite wayabonye ugasubiza muri bwa butaka umusaruro ukongera ukabora wubonye ukabona inyama ukabona amata ukabona n'umusaruro mwiza uko ari cya gihingo kinyara kisubiramo kisubiramo ni ukuvuga niba ugisaruye uragitunganyije ugihaye itungo itungo ritaye amase riguhaye amata riguhaye inyama ubwo urumva waba uri kise ntacyo ariko kuri ibi bintu bijyanye izi mashini zirahura ibishyimbo nabibonye izi mashini zituruka he gutekereza aka kantu kuko abandi bakubitisha inkoni murakoze ubu muri iminsi abantu muturagenda dusaza nta n'umuntu wakwifuza ko abantu bose basaza bagenda bajya mu mirimo mibi tukoma kujyana rya korona ubuhanganya kwa president wa Republika tubwira hari amashini yabugenewe mu kuhira hari amashini yamugenewe gutunganya imisaruro hari ibigori zo ndazifite z'ibishyimbo ndazifite izikora ibiryo by'amatungo ibyo ndabifite kandi ibyo ntagarishije nyine bigomba gukorera nabizanye ari by'abanyarwanda n'undi wese wabikenera ari mu matsinda mu cooperative cyangwa umuntu ku giti cye nkubundagije imana mu mari yaje kumbwira ati mfite ibitiritiri wenda byagira nka toni n'igice urumva ibyo namubwiye ngo nzaguha imashini ugende utunganye umusaruro ubikomoka ku matungo ugaburira amatungo yawe n'abandi hirya no hino ndi tayari kubakira kuko izi mashini ntago zihenze nizituruka hanze y'igihugu zikorerwa mu Rwanda nimero ya telefone yawe ubundi ni 0781 21 72 633 hakaba na Tigo ni 0 7 4 5 495 013. Mu gihe ibishyimbo byawe umaze kubigeza hano wamaze kubihura n'imashini bimaze gutunganywa icyo nibaza ni kimwe iyo warangije ibi byose kubihunika mu gihe ibishyimbo bitarazamuka ngo bigire isoko no mu gihe isoko ritaraboneka neza mufite uburyo bwo kubihunika turafite abagenzuzi b'imbuto mu gihugu ikigo cyitwa Rika ubundi byari Rab ariko byagiye muri Rika abagenzuzi b'imbuto baza kunkurikirana igitera wateye ku murongo se warwanyije indwara se wasaruye neza se wabihuye neza se wabitoranyije neza abo ngabo nibo bampa certificat cyo bita birete d'analyse mu ndimi z'amahanga iyo ngiyo nyifite mba nemerewe gucuruza mu gihugu no hanze y'igihugu imbuto yanjye bayizewe naho ubuhunikiro bw'urabona ko mfite stock hano hari n'izindi stock turi kubaka hariya Kayonza dufite uruganda tugiye gukora ruzajya rutunganya imisaruro y'abahinzi muri rusange ari ibyo bigori ari ibyo bishyimbo bityo kugira ngo tujyane n'icyerekezo cyiza cy'igihugu kiriho imbuto tugomba kwifata neza nk'uko dufata neza umwana twabyaye uruhinzi ndafite abantu benshi bari kungana mbagira inama abenshi abandi basura kuri tere n'abana biza n'abaturage biza mu murenge wa Karembo biza kandi si na Karembo gusa na za Murama ejo bundi nageze nganira n'abaturage baho na za Kibungo za Nyagatare abaturage bose turaganira bansaba amakuru ajyanye n'ubuhinzi kandi nyatanga kubuntu nta kiguzi nkugenera umwanya tukicara hasi mfa kubona kubonyemo ubushake ubundi nanjye nkongerera ibindi udafite ndabikongera kubona rwose nageze mu buhinzi bwa bibigori iyi season ubundi iyi season abenshi bahinga igishyimbo abenshi niko bajya babifata bahingamo ibishyimbo cyane iki kigori rero kireze ndashaka tugaruke gato cyane izi season uko ari eshatu wowe uzikoresha ute uzibyaza umusaruro ute cyane ku bigori ibigori aho ku ibishyimbo hagiki aho ku ibigori hagiki ndashaka tugaruke ahantu kuko nabonye ufite ibigori byiza cyane wenda utangiye kumbaza ngo aho nkwe ibishyimbo hagiki nkuko mwabibonye kuri ubutaka ndi gusaruraho ibishyimbo n'ubutaka nkodesha n'umutungo wa leta nabuhawe na njyanama y'akarere imaze kugenzura ibonye ko ari ahantu hakwije ibyangombwa bisabwa kugira ngo ubutaka butuburweho imbuto ni ukuvuga hepfo ni igishanga
cy'igifunzo cy'amazi cy'ikidendezi kitafite ibintu bihingwamo nta muceri ubamo nta kintu igifunzo kibaho ngaho cyuzuye amazi haruguru ni ishyamba ubutaka bwo hagati rero njyanama n'abatekinisiye ku rwego rw'ubuhinzi mu karere n'ahandi basanze hagomba gutuburirwa imbuto izi zavaga Zambia na hano zigomba kuhakorwa i Karembo mugende ajya kuzikurazanya gatari ko n'ubutaka bw'Ikarembo nabwo bugomba kubyarizwa imbuto niyo mpamvu babonye ibi bishyimbo bigiye kuvamo nkaba ngiye gushyiramo izo mbuto z'ibigore ibigore koko buriya ni ibigore by'ibigore na ukuvuga hari men na mar ngo nshatse kuvuga mu kinyarwanda kugira ngo abakurikira televiziyo babyumve na radio izuba haba ibigore n'ibigabo nawe nshyize mu ndimi z'amahanga za female za male usanga umuntu atamenye ibyo ari byo buriya haba ibigore by'ibigabo n'ukwirinda ibyo bintu kubibanguranya igihe kitaragera kimwe nuko nta muturage wemere guhinga hafi aho kugira ngo hatazagira ikintu kiza kubangamira yambuto ari nayo mpamvu ntekereza ko njyanama ari cyo washingiye kugira ngo yemeze ku butaka buhabwa kampani ikabubyaza umusaruro w'izo mbuto ko nabonye hari ahantu se uri guhinga havuye ibishyimbo ugiye kwashyira ibyo bibangurirwa ko nabonye hariho abahinga ku ruhande amasaka ibindi bintu bitandukanye ibigori n'ibindi byinshi cyane nabonye n'ibijumba ndibaza wowe uhahinga ubwo ntuzoshobora kuzabangurira hakazamo ibindi bintu murakoze Kristo ahubwo nawe nduvubaye umwagronome niko ko buriya buhinzi buri hariya karakajagari kari hariya uretse ko njyanama nyine yamaze kubyanzura ariko bo boyozi bw'umurenge nabonye bufitemo intege nkeya ariko akarere hari icyo kagomba gukora kugira ngo izo mbuto ziboneke kuko boyozi bw'umurenge numvise bwa mbere bwari bwemeye ko icyo gikorwa kihakorerwa ndetse nahaye na kopi ariko ntago babihaye agaciro ariko ntekereza ko akarere hari icyo kagiye kubikora kugira ngo izo mbuto zikorerwe hariya nk'uko njyanama yabyanzuye mu mwanzuro wa 47 icyo rero ni ikintu mu nzego hari icyo ziri gukora kandi nizeye ko bizatungana nta kidasanzwe hari hagomba kujya imbuto y'ibigori izakorerwa Gazambia ngiye kuzikorera hariya ntago igihugu kizongera gutumiza imbuto hanze nagira ngo n'abateze amatwi radio na televiziyo izuba babyumve nta mbuto yo hanze izongera kuzaho nkunganire ibyo byamaze kuba approved byararangiye imbuto y'u Rwanda niyigezweho impamvu aho u Rwanda ruhera ngira ngo wabonye biriya bigori byanjye biri hariya biranabikoze nka demo ubundi ntago ndi umuhinzi wo guhinga ibigori byo kurya aho ugiye nshaka imbuto zigahabwa abandi baturage nabo kazahinga ibyo tuzarya kuko nge ndi umutubuzi imbuto ntago n'umutubuzi w'amafaranga ariko ndi umutubuzi imbuto niyo mpamvu rero biriya nabishyize ariya nka demo kugira ngo abantu bose bajye babinyaho barebe batese koko bya bigori no muri sezo B birera sezo A birera B bikera na C bikera zira ni imbuto zakorewe mu Rwanda ni imbuto za hybride zakorewe mu Rwanda nizo zitwara kuriya icyitonderwa ni ukuziha ibyo zikeneye ubundi nazo zikagwa umusaruro nyirango ayo babari umbwiza ukuri ni igiki wahaye ibi bigori biri hano nabonye uyu mwimerere mu gihe nk'iki muri season kuba bigeze kuri uru rwego bisa bitya bimeze bitya ubundi handi biragwingira icya mbere no kubanza kumenya uko bategura ubutaka gutegura ubutaka si uguharura gutegura ubutaka si uguhinga warangiza bya byatsi ukabirunduka bitwika gutegura ubutaka ni ukubutegura n'isuka neza amabwiriza ya agri ukayatukurikiza ugashyiramo ifumbire ugatera igihingwa imbuto y'indobanure ugakoresha amafumbire uko byagenwe ubundi ukagikurikirana mu murima wawe ubundi kikwiturira neza wabonye kikwiturira neza cyane reka tugere ku musozo gato wabwivuze ngo abahinzi akenshi nkamwe mutubura imbuto mukaba mugenda muzigeza mu baturage cyane aba babita abagorodia hari abatubuzi b'imbuto hakaba n'abacuruzi b'izo mbuto wowe ukora byose ibyo byose ndabikora ukora byose ndazitubura nkanazicuruza cyane igeze hano muri iki gice mukoreramo muri ibice by'uturere mukoreramo cyane byaramanutse biri mu cyaro hasi mwebwe mukorera hasi imbogamizi muhura nazo cyane n'izi imbogamizi duhura nazo zirahari nkaho ngaho agomba gutuburirwa imbuto urumva haracyari imbogamizi ubwo njyanama y'akarere yemeza ariko umurenge ukavuga ngo ibyo njyanama y'akarere yemeje ntago ari byo aho ngaho urumva hazamo ikindi kintu ariko ntekereza ko inzego zirahari zizabikosora ikindi imbogamizi zijya zihaba ni ukudatangaza ibintu buriya yicanye itara ukaryubikaho ikibo ntago urwo rumuri rushobora kugera hose niyo mpamvu mfata icyemezo nayo nkavuga ngo za mbuto natubuye reka nzihinge ahantu abantu bajye bazazireba abantu baraza kuzisura amakoperative abantu ku giti cyabo bakazibona ko nuko zitwaye bityo bigatuma uwari wese amenya made in Rwanda ibikomoka mu Rwanda ni ibiki imbuto ntabwo zikiva Tanzania cyangwa Zambia nk'uko twazikuragayo najya nkumbwira abaduteze amatwi imbuto zo hanze nazo zirahari ariko zizaba ziri ku giciro kiri hejuru cyane kuko made in Rwanda uyu munsi niyigezeho niyo tugomba kugendamo neza wari umbajije kijyanye n'icyo bwa gorodira mfite shopu hano i Karembo mfite shopu hari ikibungo mfite shopu ni Murama murenge wa Murama
hashobora kuziyongera indi mirenge bikutewe n'impamvu mugiye gukorana na tubura muterankunga ukomeye umufatanyabikorwa ukomeye umufatanyabikorwa we azana abantu batanga inama bakamunuka bakagira ku muturage hasi nanjye nkaba ndi hariya kuri shop ntegereje babandi umuturage akaza yari yandikishije amaze kwiyandikisha kaza gahabwa imbuto ashikeneye agahabwa ifumbire akeneye akagenda gatera byashira akaba ashobora kugaruka ku iduka iwanje akongera agafata ibyo uzeho akagenda gatera akongera akarangiza umurimo we ikindi kintu gikomeye abantu bajyaga bahinga akavuga ngo mfite umurimo munini kandi ifumbire sinayibona wenda hegitari buriya ijya hibiro 300 iyo guteza nibiri 100 niyo kubagara nibiro 100 kuko birisigaye bingana dapo na irisigaye bingana akagenda akavuga ngo ifumbire ntago ndibuze kubona amafaranga yigura akagura umufu wenda ibiro 50 ahandi akagura 25 kandi yagombye gushyiraho ibiro 200 agakoresha ibiro wenda 125 icyo gihe abona umusaruro uri hasi akabona toni imwe cyangwa ebyiri ariko ubu ngubu afite uburenganzira busesuye bwo kuza ku iduka za fumbire zose ashaka nkazimuha niba ari ibiro 300 ari ibiro 100 afite ubutaka nk'ubwo arazitwara agenda atere teresha amafumbire abugenewe n'imbuto yabugenewe ubundi abona umusaruro nabona umusaruro ibintu bizishyiramo ikitonderwa yishyura make make buri kwezi nta mvune zirimo buri kwezi ibyo biremewe rwose ari abantu bamurama ari abantu bakibungo mpafite abakozi tuzadukorana batubura abakozi batubura tuzadukorana kuryo gye nzajya nkingura iduka umukozi watubura hari araho ngaho n'umukozi wanjye akaba araho ngaho n'arahari akaza noneho umuntu turaje akaza akavuga ati ndashaka ibiro 100 n'urugero ndafite uwitwa Benimana Savina wo no murama ndafite Kabiro Kajiste wo no ikarembo ndafite na mukanda isenga w'ikibungo abo ngabo n'abantu tuzakorana kuri ayo maduka abaturage bari kutwumva bo muri imirenge bashobora kugana abo bantu bakabasaba amakuru uretse ko nangiye kumanuka ngiye kubegera nk'abana nabo umunsi ku munsi n'abagoronome n'abajyanama b'ubuhinzi turashaka ko umuhinzi ahinga akabona umusaruro apana kuvuga ngo umuntu yahinze asaruye dukeye ibi bisigazwa by'amatungo ku bantu b'abahinzi cyane iyo mumaze kubitunganya kenshi bihabwa ayahe matungo murakoze ngira ngo mwabonye noroye inkoko noroye imbata noroye ihene noroye n'inka ibi byose ni ibiryo amatungo ashaka kujya ni hene no kuvuga iyo maze kubitunganya kuriya urabibika neza ukabirinda ruhumbu igihe cyose gishoboka ubu no kuva muri itegura iki cyanda kiri imbere ngira ngo mwabibonye ko mu murimo w'ibigori ndi kugenda ntemaho ibyo hejuru kuko ibigori bitangiye kuma nimo ndabigabura bikirimo mu amazi ariko n'ejo bundi biravyo hasi bizaba bimaze kuma navyo hari ubyo tubikora abafetane hirya no hino barabizi bafata agafumbire gake kayire ukanyanyagiza mu bigori byawe ukabishyira ahantu ukabikora uko byagenwe abafite hirya no hino ndatekereza ko ari byo ari gushishikariza abantu ubundi ukabwitsa ukabika ubwatsi bwawe neza gutyo bwumye ubundi ejo bundi bukwa munani nta nubwo inka zaba yabyaye uwo munsi iraburya igahaga ikanywa amazi igakamwa niba ari ikimasa kikongera inyama ukabona ifumbire ukabona amata ukabona n'inyama murakoze cyane iterambere ryiza murakoze cyane kuri twese yitwa urukiri gitafaranga rwa nkunda umurimo ni akazi yinjiyemo ndetse n'iterambere amaze kugeraho abikesha ubu buhinzi n'ubworozi byose yahereye hasi ari hejuru ubu ku rwego rwiza cyane guhinga igihingwa kimwe imbuto zirobanuye ibishyimbo ibigori soya n'ibindi byinshi cyane bitandukanye amaze gutera imbere mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi kwigira kuri mugenzi wawe watera imbere uwo mwegeranye n'ibikurikiye kuri radio na televiziyo byagufasha kugera ku nzozi nziza kandi ukagera ku rwego rwiza cyane koresha imbuto z'indobanure ikindi ukoreshe ifumbire mu buryo bwagutse cyane yaba imvaruganda ndetse n'imborera bikagufasha kugira ngo waguke utere imbere ifaranga ribyarire indi faranga mbifurije iterambere ryiza cyane gusa abayobozi bo mu mpande n'impande zitandukanye ikintu cya mbere kudufasha akwegera abaturage nabo bakamenya agaciro ko guhinga imbuto z'indobanure yaba ari ibigori yaba ari ibishyimbo ejo hazaza heza turahafite igishyimbo cyiza nk'iki gishobora gutanga amaraso ni kimwe mu bintu bishobora kudufasha gukomeza kugira ubuzima bwiza n'abana bacu bakazakura neza ndi Jean Chrysostome haba n'abakize mbifurize iterambere ryiza cyane bahinzi borozi aho muri hirya no hino hatandukanye amahoro y'Imana n'abane namwe Da
ndashaka guhinga ibigori nkeza nibura toni isageshashatu kuri hektare. Mfite intego yo kujya mpinga imboga n'imbuto ku buryo mpaze isoko nkaninjiza amafaranga menshi. Ngiye ngomba koro ariko mfite imbogamizi zo kubona ubwatsi n'ibiryo by'amatungo. Ariko bakwiye no kujya badusobanura uko amafumbire akoreshwa n'uburyo bwo kurwanya ibyonnyi n'indwara. Kurikira ikiganiro kungahara muhinzi mworozi kuri radio Izuba usobanukirwe bungu ku bumenyi mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Nabagagaje aho ngeze navuye kuri ari mwengeze kuri hektare eshanu. Nategeza kwagura n'ubundi buso. Watermelon ni igihingwa cyiza. Ibigori, ibitoki, umuceri, kugira n'umusaruro ukomoka ku bworozi. Ndetse kirushijeho kuko twegereye n'igishanga uburunyogwe turejeje. Inanasi ntishaka ikintu kibangikana nayo. Ibi byose nta handi biganisha. Biganisha mu kurandura burundu inzara nkuko biri muri Sustainable Development Goals. Wicikwa n'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi kuko kizakubera isoko y'iterambere uve ku gukora ubuhinzi n'ubworozi buciriritse. Ubikore kinyamwuga.